Amakuru ari kunywa live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda binyuze mu mwari musako abarezi bagiye kujya bahabwa ibikoresho bitandukanye ku nguzanyo mu rwego rwo kuborohereza ndetse no kubongerera ubushobozi Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza n'inkuru ku buryo buramboye Mube bitandukanye bamwe makuru mu mwuga w'uburezi mu bice binyuranye by'igihugu bakunze kugaruka kuri zimwe mu mbogamizi umwarimu ahura nazo mu kwigira banasaba kongererwa ubushobozi mu ngeri zinyuranye. Urebye ubushobozi bw'umwarimu ahanini umushahara we uzukenewe mbese ibyibanze by'ubuzima bwa buri munsi kubaho ugasanga kuba wagura igikoresho gihenze biba bisaba amafaranga y'imbumbe mbese ubona bitoroshye kubigeraho. Habayeho rero n'ubundi buryo bwatuguriza nk'ibindi bikoresho bihenze tukajya twishyura ku mushahara buhoro buhoro byaba byiza mbese byatworohereza ubushobozi natwe kuko umushahara w'umwarimu nawe urabizi ntabwo biba byoroshye mwarimu yajyaga ajya kubikuza noneho kubera ko umuntu aba yarafashe kredi zitandukanye ugasanga ntacyo atahanye none kuri ubu binyuze mu mikoranire y'umwarimu sako n'ikigo aho pastor wabemeranyije imikoranire y'inguzanyo mu bikoresho mu rwego rwo gukomeza kongerera ubushobozi abarezi nkuko bigarukaho na Uwera Pacifique Ahmed umuyobozi wa aho pastor muri aho pastor tukaba dufite promotion igenewe abarimu ikaba ari promotion yitwa umwarimu baho smart dufatanije n'umwarimu sako ikaba ari gahunda igamije gufasha abarimu gutunga ibikoresho byo mu rugo ku buryo buhendutse cyangwa buhendukiye aho bashobora kugurizwa n'umwarimu sako bakazagenda bishyura buhoro buhoro binyuze mu buryo bw'imishahara ya buri kwezi uburyo tukaba dufite n'ibigo turimo gufatanya nabyo twavuga nka Florisa aho tuzakorana ku bijyanye n'amateleviziyo ndetse n'amafrigo n'ama gas cooker tukaba turimo kureba n'abandi bafatanyabikorwa bagiye batandukanye kugira ngo umuntu amenye icyo yifuza cyangwa igikoresho akeneye ashaka kujya ku rubuga rwa ahupa akadomo store akaba yahitamo igikoresho akeneye ashaka gukoreraho oda tukahita tumenya uwo ari we n'aho ari twamufasha kuba yabona ibyo bikoresho akomeza asobanura uburyo bwo kubonamo ibyo bikoresho binyuze ku bigo by'imari umwarimu sako mu bice batuyemo ikindi cyoroshye dushobora kubwira abarimu nanone indi nzira ishoboka ni uko abarimu bashobora kugera ku biro bya kuri branche za sako zibegereye bakaba bashobora kubona ibyo bikoresho cyangwa ibiciro n'uburyo na fomu zibafasha kuba babona iyi mikoranire ikigo cy'imari umwarimu sako na pastor wabije bigamije kongera ubushobozi mu kwigira abakora umwuga w'uburezi aho buri gikoresho umurezi azajya afata kizajya cyishyurwa mu gihe cy'amezi 24 bingana n'imyaka 2 Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali Sheri humura kandi nzi kuri bwishimo Chéri, Florissa a tout d'abagije. Ibizu kundu kunda guteka. None none kuduteka iminoti ibiri yonyine. Chéri, dore na frigo. Eyo. Uretse gato. Batuzanye na sora. None izi sora zifite umwihariko. Hari za litiro 100, litiro 200 na litiro 300. Chéri, karam. Na kasano. Kimwe. Kimwe. Byose ni muri Aruma Group. Ku giciro cyiza cyane.